Gusasa ahubwo. Umva rero Matiyasi, umva, urahita umarira vuba vuba uyikura, nta byatsi mfite byo kuyigaburira. Nanjye nkakubwira ko kiro yawe nisanga imeze neza, warayihaye ikigabu, ibijumba warayihaye, ukoma igiheri warayihaye neza, warayigaburiye ifite ifufu, nta kibazo shana, ndakubarira yawe ugende, nta kibazo. Hajya ni iki kibavugaga ngo uzi cya gika cyariye cy'ikimasa gifite urupfupfu? Bakunze kucyita uruvumvu. Nyine ikintu cyavuye. Nayo niko imeze. Nta kibazo, ushaka tugende tujye kwireba iyo ngurube yanjye yishima uko biri kose. Urayishima. Ingurube yanjye nsanga imeze neza, ndakwishyura amafaranga ushaka, twumvikanye, ibintu bigende neza. Imeze neza byo umva, nayigaburiye n'amabyi y'igihe ari maze. Nawe waze. Ingurube yawe ni randarasi cyangwa ni ingurube zisanzwe? Oya, njyaga numva ngo babyitaga hajya ngo ntibari ngo iki. Ubwo ni za ngurube nyine ngufiya zitagira amatwi manini maremare. Ngo nibari Duroc. Ni Duroc? Ngo niko babyitaga. Bayita Duroc. Niyo ndi kubona mu kiraro? Iriya. Ya ngurube ndi kubona ni wowe yiyororeye cyangwa hari undi? Ni njyewe. Ni wowe yahaye ikigabo? Ii. Zijya uko biri kose ntabwo bisanzwe. Nyine. Ntabwo ari iyawe. Umva rero ukuntu abantu batazi n'ubwenge. Nagendaga nk'ibigozi by'abantu, nkagenda nkafata hajya babyitaga ibiki, ngo ni amasombe. Amasombe. Nkaja kuyashesha ku mashini, ubundi bwo nkaza nkayiha. Ubundi uko akabanga wa kintu ukuntu nayibiragamo, nageraga nkafata kiyoda nkashyiramo, ubundi bwo nuko uyanganye. Ese muze kunumva ngo ikiyoda yica abantu, kandi ubundi umubiri w'umuntu ufite ubudahangarwa. Iyi ngurube kubera ko itapfuye? Nyine ni umuntu urese umuntu, biterwa n'uko nakigaburiye. Tuyirebe neza muze, gikubita ku gakoni turebe ko byahaguruka. Muze. Itange. Ingurube muze kare yampaye kari igisore. Ni igisore. Ingurube ntabwo ari iyawe. Ni iyanjye, sinakubwiye ubwo wambarira amafaranga vuba vuba kandi tuyikura. None se muze, ingurube ubundi ushaka amangahe ubundi? Mwese ko nakubwiye ntugaza ko twavuganye. Angahe muze, nyibutse. Nasi mwana we, utiriwe waje kure, twavuganye 15,000. 15? Iyi ngurube ingana gutya 15? Ni. Cyangwa uri kuyigurisha iyo ashaka? Nyibye si nyibye. Ave muze, ntabwo ndi kugucira amashyenga wa gisaza we. Ibintu uri kuvuga ntabwo ari 15. Ingurube ingana gutya ubu se ifite ibiro mirongo ingahe? Mbese uko na wasanga irengeje nk'ibiro 60, mbese wowe ntabwo uri kuyibona. Ngaho ibiro 60, 15,000. None njye nshaka kugira vuba, njye nshaka kwirira umuceri akanyama k'umunsi umwe, wasanga ndanaza no kuyisakaho. Have, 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 ntabwo ndi kugucira amashyenga wa gisaza we. Ingurube. Ariko wowe wishyura ukajyana ingurube, hari ikindi? Muze, 15 nibyo ukomeyeho cyangwa? Ishyura ujyana ingurube. Cyangwa sha ntabwo ndi ibisaza nk'iyo, nta ndi kubikira amakenga. Kubera si iki? Ingurube uri kuba 15, ubwo nayijyana nkayigeza mu rugo? Urayigezayo. Amafaranga ngaye ngiye kuyaguha, ariko iragira inkuru kiza, turabona. Ariko wowe wampa amafaranga, nyuma amafaranga ibindi uzabibaza ejo bundi, ukumva? Amuse. Nikeneye n'agacupa. Uri kwihutana, ntari kumukira amakenga. Nakwihuta. Amafaranga yari hera, kanyarebe sha, kanyarebe. Wayabonye sha muze, wayabonye? Ufite ibifaranga byinshi. Kisha make sha, iyo nyota isubira inyuma, ukisha make iyo nyota. Ibifaranga se. Umva se, kaburetse manze n'ayabana. Iki se imbarira nyine. Wasanga hari ari kurengaho sha, kaburetse manze n'ayabana. We. Muze. Wabimpa nahita nimuka nkajya i Kigali. Iyo nyota y'icaka sha, aho se ubundi uranywera he sha? Sha, uri kuyabona? Ndi kuyabona. Kaburetse sha, igira inyuma ho gato. Wayabonye muze? Ibifaranga se. Niko wayabonye? Ndi kuyabona. Ufite icyaka cyayo sha? None. Ubundi igira inyuma sha. Nyaheruka sijyari. Igira inyuma manze n'ayabara kugira ngo hatagira Oya. ayagenda. Agarengaho nabwo ubwami ntaribi. Kaburetse sha, kaburetse. Ampe. Ngiye kuyagu ariko. Zana amafaranga, zana, zana. Genza biteze kandi. Genza bite. Hano hari amafaranga kugurisha. Eh? Amafaranga kugurisha. Ne, uyu musaza yarambwiye ngo nze ngure akagurube hano. Niko pa pa. Hano, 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 hano wazanye umugore kugura pa. Eh? Pa. Hano wazanye umugore kugura. Ingo. Iki cyana cyo kivuye he? Ngo nizi ko cyagiye, sinari nzi ko cyazirutse kare karera. Pa pa. Aya mafaranga yo kugurisha ingurube yanjye pa. Hano wigeze uzana umugore kugura pa. None se wa Hano pa pa. Ibintu nari Reka ndamubwire umunsi umwe nzakwivugana. Nzakwivugana pa, nzakwereka. Kwa gisaza mbwira. Ugenda bite? Zumbwira ngo Wowe se mwabonanira he? Mwabonanira he mbere yuko uza gushaka ingurube hano? Kamubwira wa mugabo. Uyu mugabo duhuriye hariya hirya ku gasantere. Hariya hirya ku gasantere. Arambwira ngo Kandi nakubwiye iyo nzara ufite. Iyo nzara ufite. Yampaye. Cyo rero. Ngo mwarwanye ngo mu karere ka Kinyamira ngo barwanye ngo muri Al Shabab. Ngo barwanye. Abantu barwanye ngo bagerageza ngo baze guca pa. Ndabe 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 ngo ngira ngo cyajya gurisha amafaranga yanjye. Amafaranga 2 ma. Amafaranga 2 pa. Mbwira. Subure ko nari nzi ko wagiye mu gitondo, iki cyana cyari cyangwa ngo kigiye kwenda umugeni. Ariko wabizi n'ikindi. Wabizi n'ikindi. Kugira ngo tuzatekereza ngutyo. Ninakugira imbwa nakugira ikimuga. Yampaye.